Guys, abize bize kera, noneho ubu najya nabyumva. Kwiga ubundi ubu nabibonera igisobanuro. Noneho uyu munsi reka tubone zeru. None se ubwo umbwira yuko umuntu wazanye kwiga akabizana ku nshuro ya mbere, we yigishijwe nande? Yari afite iyihe mpamyabumenyi? Kwiga ni ukwemera kubeshywa, guys, tujye twemera. Reka tubone zeru. N'ubundi ibintu hari aho wigeze ubona dukora amanota ku 100? Bahereye kuri 73 baramanura bazana kuri 60, naho bakazanye kuri 50 bashyize ku 100. Ako kantu muri kukumva? Ako kantu mugashyiremo. Noneho bakirwa batubeshya mu ishuri umubumbe. Ese umuntu washushanyije umubumbe buriya we yari ahagaze he? Cyangwa umuntu wapimye uburemere bw'isi, nk'uko twirirwa tubyiga muri za fizike bidutesha umutwe, we?